twongeye kubasuhuza mu mwese muteze amatwi inzobere TV show. Uyu munsi rero twabateguriye igisigo cyangwa se abandi bakavuga ko ari umuvugo. Uyu ni umuvugo wa Sipiyani Rugamba, tukawukomora mu bitabo by'amateka bitandukanye ndetse no mu bindi bitabo by'Ikinyarwanda bitandukanye bawusangamo. Ni igisigo rero yise Nugururiye Inyange, abandi benshi bakacyita Nyamusa n'Inyange. Kikaba igisigo cyiza cyane rero, kirimo amagambo y'imitoma akundwa na benshi. Kikaba kirimo amagambo ataka umukunzi cyangwa se ataka ukunda. Nshuti rero ukunda ibisigo, uno munsi twaguteguriye iki gisigo. Tukigutegurira mu rurimbo rwawo cyangwa se uko uvugitse. Ntucikwe rero, ubaye utariyandikisha cyangwa se mu byo bitamo ndimi z'amahanga subscribe, wayikanda maze ubutaha ukazabona ibindi byiza bisumbyeho. Tudatinze rero, kaduseruke gitore wumve nawe aya magambo hageze uyu muvugo. Nugururiye Inyange. Musa n'Inyange aza kunsura, yaje wese yisukuye, urusego rw'umuteto w'ubutoyero kimutemba amatama yombo ko atambutse agatengerana. Yanze yamanwe rwahangu, ejo uruhaye rw'iryo zuba rutamuzigura utagaherwa, dore ko ari agatika gitoha, imirasire ihungira kagahonga, narategereje nka nacyo mutaga, ntabwo nateshutse na hatoya, umutima uterekeye ibirori. Ni ikirenga wazaramba, ntiwarambirwa kumureba, niyo urengeje icyumweru, ukimurangamiye ukimurata. Ubwo agira ibyuzo by'ubudatuza, bikaba ibyuzo by'uburanga, yamwihangiye yamuhaye. Njye nararebaga ndunguruka, nkamuririmba nkarindagira, mu nzu hoshye hose huzunzwe n'inzozi nyinshi z'urujijo. Inzu yanze kwijima gatoya, ndeba umunsi ukondakonda, uko bakibera umuyegeranya, imirase mu ijuru ry'umwijima isurusumbye isomye amahembe. Yoga mu nzu ihagira inyanja, nayo ngisanga n'iyo nyange, yatambuka agateraguzaga naho ntereye mutegereje, agikoze intambwe imwe mu muryango umutima utangira kuvumera, nk'uvugutira umurya w'inanga. Inama twembi turayihuza, njya kumusanga ntigira abana, ati ngira abawe turere twembi, ineza itashye umutima wanjye. Utere weru witi ndashimye, dushyire icyusa bishyire kera, tuvuge icyarimwe ko bukeye, nubwo umunsi uzirikemanga wakenderaga tuwureba. Imirase y'ibirangazuba ubwo imwitekaho mu ruhanga, Imana yaramwihereye nk'uruhamo, imaze kumuzuzaho uruhande iti cyo mutereze ku ruhimbi witsi muvuge muhimbaye. Njya kumuhimba ndamuharamba, muharira iminwe ndayimuhanga, nterurira imitwe ndere igituza, nsutse ibyano ngarura mu nda, ntemba amatako n'imirundi, ngwa ku kirenge nkimuririmba, umuriro nsanze atagira ikirenga, ahubwo abengerana nk'ikirezi. Nti izina nkwisuriye ikirenga, twararambanye mu ruhando, tugumye kwiharira urwo rwunge rwa ruhuri rw'indeberezi, turaruheza ruguma hirya, umutima utera nk'utakiriho kuko tururutse kugatuza. Tumaze kwitsa ikiganiro, ijosi aragonda, umubwi mwiza arigwe mu gituza ntikagwira. Yashyize umutima ku gituza sinishanya, dore icyo gitego nsanga amazi ateretse nkesha, akina ibinyonga by'urunyenyeri. Maze gushimiye shara yanjye nti seko ndebe uko ndenze umucyo, maze ducyaye ijoro nyamwinshi tukifubitse umunezero. Umubiri wose wiyongera ishya, rwa ruhanga rw'uruhemure rugumya kogeza urwo ruhanika, umusatsi unyumbuje nk'umusere kuva mu ruhanga uhunda ibitugu, agize ngo atange ntirekutambe. Naho ubwo rya jose ry'umutarati ko yariteretse andangamiye, agasana ya nkuba ya rusine ikoreye ishaka kuvuna sambwe. Njya kumusezeraho musekera, ansubiza nsangura urwererane, dusana bibagiwe iby'ijambo, ukujijuka si ugutuza, si ugutondekanya amahomvu, si ugucika uruhondogo. Burya guceceka si ubucucu, ni ugucengerwa n'ibyuzi, maze ugacira imbere ugatuza, ugatana usangira kuri mu nda, kubikura ubuhoro bwawe. Naramubwiye nicurika ingohe, ngazicurike ntizana ibyano, muri ibyo byiza byagusabye, ati ijuru ryanjye ijoro ni ryinshi. Nti reka ryire rishyire kera, ndabona ryose ryizihije. Uwarisibiza na gatanu, ntabwo yagaye amanywa cyane, kandi mbikira inyenyeri isumbye izuba kwaka inzora. Yarahagurutse arinanura, inyenyeri zicika inyaracira, ati vumye uzajya kuvuga nabi. Agarutse yinatega nk'inyambo, nti umenye Inyange ibyo n'umutaho. Sinamutinza mugwa mu byano, tumara umwanya tuvunja ihobe, ingohe zireka indoro irahonga, ijosi aragondeka turagwire. Iki nicyo gisigo rero Sipiriyani Rugamba, umuhanga mu guhanga, umuhanga no mu bisigo, akaba n'umuhanzi n'umuririmbyi. Icyo gisigo yasize adusigiye nk'umurage, igisigo gicumbikiye amagambo meza, amagambo meza akora ku mutima, amagambo meza cyane rwose, benshi bita imitoma. Nuku rero yagisize, nuku yacyanditse. Nawe ubaye waracitswe n'ibiganiro byabanje twagiye dukora, wareba mu zindi video hasi kuri iyi channel yacu ya YouTube yitwa Inzobere TV Show. Hari n'ikindi ushaka ko tuzagutegurira, yaba ari umuvugo cyangwa amateka, wabyandika muri comment maze ubutaha tukazabiheraho rwose. Ubaye kandi utarakora subscribe, wayikora maze ubutaha
bikajya bikugeraho ku gihe. Iki kiganiro cyuje imitoma rero wagisangiza abandi nabo bakamenya amateka ndetse n'uyu muco ucumbikiye amagambo meza cyane rwose. Ikiganiro cyacu rero nakagaruka naho ubutaha murakabwire rwose.